Dore igice cya kabiri gikomeza inkuru ya The Platform mu buryo bw'incamake. Igice cya kabiri, Goringa ahinduka, ahura na Miharu, atangira kurwanya system. Ukwezi gukurikiraho, Gorengi akanguka asanga ibintu byose byarahindutse. Nk'uko Trimagasi yari yarabimubwiye, buri kwezi abantu bose bahindurirwa amagorofa. Ushobora kuba wari uri hejuru, ukwezi gukurikira ugasanga wajugunywe hasi cyane. Ubwo Gerenge yakangukaga, yasanze ari ku igorofa ryo hasi cyane. Nta biryo byabageragaho. Iyo urubuga rw'ibiryo rwahageraga, rwabaga rwaramaze gusigaraho ibiryo bike cyane cyangwa se nta na kimwe. Inzara itangira kubarembya. Iminsi igenda ishira, Tirimagasi atangira kubona ko amahirwe yo kubaho agenda ashira. Mu mutwe we afata icyemezo kibi cyane, atekereza ko kugira ngo umwe abeho undi agomba gutambwa. Gufata Gorengi kugira ngo amwice, amukoreshe nk'ibiryo. Ariko mbere y'uko abigeraho, haza undi mugore witwa Miharu. Miharu ni umwe mu bantu b'amayobera baboneka muri The Hall. Buri kwezi agenda amanuka ku rubuga rw'ibiryo ashakisha umwana yemera ko ari muri iyo nyubako. Mu rugamba rwabaye, Miharu akiza Gorenge maze ubuzima bwe burarokoka. Nyuma y'ibyo, Gorenge atangira gutekereza cyane ku buzima bwo muri The Hall. Yibaza impamvu abantu bose bemera kubaho muri ubu buryo kandi hari ibiryo bihagije ku bantu bose, iyo buri wese afata ibyo akeneye gusa. Hashize ukundi kwezi, Gorengi yongera guhindurirwa igorofa. Ubwo ahura n'undi mugore witwa Imogwiri wahoze akora muri gahunda igenzura The Hall. Imogwiri atungurwa no kubona ibintu ari bibi kurusha uko yabitekerezaga. Yari yizeye ko iyi gahunda yigisha abantu gusaranganya, ariko agezemo asanga inzara n'ubwoba byatumye abantu benshi batakaza ubumuntu. Bombi bafata icyemezo cyo kugerageza guhindura ibintu. Bemeranya ko igihe cy'urubuga rw'ibiryo ruzamanuka, bazasaba abantu bo hejuru gufata ibiryo bike kugira ngo n'abari hasi babone icyo barya. Mu ntangiriro babikoresheje amagambo meza, ariko abantu benshi babaseka, abandi babatuka. Hari n'abavuga bati: "Iyo twari hasi ntawadufashije, none se kuki twafasha abandi?" Gorengi ahita amenya ko amagambo yonyine adahagije. We na Imogwiri bafata icyemezo gikomeye cyo kujya bamanukana n'urubuga rw'ibiryo, bakarinda ko abantu bafata ibirenze ibyo bakeneye. Ku igorofa ryo hejuru basabaga abantu gufata ibiryo bike, ababyanze babahatiraga kubikora. Uko bagendaga bamanuka, urugendo rwabo rwarushagaho kuba rukomeye. Buri gorofa ryagiraga abantu bafite imyitwarire itandukanye. Hari ababyumvaga, ariko hari n'abakoraga urugomo. Nubwo bahuraga n'ingaruka nyinshi, Gorengi ntigeze acika intege. Yizeraga ko niba ibiryo byagera ku magorofa yose, byaba ari ikimenyetso cy'uko abantu bashobora guhinduka. Kuko bagendaga begereza amagorofa yo hasi cyane, niko babonaga ubuzima buri muri The Hall burushaho kuba bubi cyane kandi buteye ubwoba. Bazagera ku iherezo ry'urubuga? Ese ubutumwa bwabo buzahindura iyi sisiteme? Ibyo ni byo tugiye kurebera hamwe mu gice cya nyuma. Mu gice gikurikiraho, aricyo finale, gisobanura uko Gorenge agera ku gorofa ryo hasi cyane, iherezo ry'urugendo rwe n'ubusobanuro bw'umusozo wa The Platform mu buryo burambuye. Mbashishikariza gukora subscribe mutazacikwa n'ikindi gice ndetse n'izindi filime nziza cyane mbategurira z'uruhererekane.